Shigayoni ya Dawidi yaririmbiye Uwiteka, kubw'amagambo ya Kushi wo mu muryango wa Benyamini. Uwiteka Mana yanjye, ni wowe mpungiraho, ntabara, nkiza abangenza. Urya muntu ye gushishimura umutima wanjye nk'intare, awushwatagura ari nta wuntabara. Uwiteka Mana yanjye, niba naragenjeje ntya, niba amaboko yanjye ariho ubugoryi, niba narituye inabi uwo twabanaga amahoro, ahubwo nakijije uwanteraga mpoye ubusa. Umwanzi agenze umutima wanjye awugereho, akandagire ubugingo bwanjye hasi, ashyire ubwiza bwanjye mu mukungugu. Uwiteka, hagurukana umujinya wawe, wihagarikire kurwanya gushega kw'abantera, kandi unkangukire uwashyizeho urubanza. Nuko iteraniro ry'amahanga rikugote, nawe usubire hejuru yaryo. Uwiteka aracira amahanga urubanza.